Umukobwa ukomeje gutwara imitima ya benshi ku rubuga rwa TikTok akurikirwa n'abantu barenga 921. Uyu mukobwa azwiho kubyina akora amavideo abinyujije ku rubuga rwe rwa TikTok, Instagram, YouTube, Facebook ndetse n'ahandi. Biragoye ko wabona umuntu ukoresha urubuga rwa TikTok udafite amashusho ye cyangwa amavideo ye muri telefone ye. Yaramamaye hose kandi arazwi cyane. Nawundi atari Nasieku, amazina ye nyakuri ni Albata Nasieku, akaba yaravukiye anakurira hazwi nka Naloko Kenya n'ubundi mu gihugu cya Kenya. Twaguteguriye byinshi kuri we niba umukunda, ariko ukaba wibazaga ese n'umunyarwanda, ese n'umugande, n'umurundi cyangwa n'umunyakenya, kuko benshi bamwibeshyaho bitewe n'uko kuna afite ubwiza karemano. Nasieku iyo umurebye ni umukobwa ufite ubwiza karemano, useka neza, uteye neza kandi akurura amaso y'abamureba kubera inseko ye. Ikindi wamenya kuri uyu mukobwa Nasieku nuko akomoka mu muryango w'abamasayi bakomoka muri Kenya. Waba uri kwibaza ku rugendo rwe rwo kuba umustari ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, kugeza ubu aho umuntu akoranye nawe video ahita yamamara cyangwa amenyekana bitewe n'ukuntu akunzwe kandi anakurikirwa n'abantu batari bake. Nasieku yatangiye kumenya ko afite impano yo kubyina akiri muto aho yigaga mu mashuri abanza. Yakundaga kubyina anakora video ntoya. Icyo gihe ngo yifataga nk'ibisanzwe akabikora ruhura mu mutwe, ariko ngo umuhate n'imbaraga yaterwaga n'abamurebaga ari nabyo byatumye akomeza gukoresha iyo mpano kugeza aho nawe yabonye ko hari aho byamugeze. Iyo yari intangiriro yo kwamamara kwe, gusa ageze muri kaminuza ho byabaye akarusho. Ntibyatinze bwa mbere yabanje kubyinana n'uwo bita Almas the King, bakorana amavideo atandukanye kuri Instagram ndetse no kuri YouTube. Gusa Nasieku yaje gutandukana nawe kuko yabonaga ko adatera imbere, kuva ko video bakoraga Almas the King ariwe wazipostingaga ku mbuga nkoranyambaga ze. Dore imbarutso ya byose kuri Nasieku kuko amamara kwe kugeza ubu. Hari tariki 5 Mata mu mwaka wa 2021, Nasieku yakoze video ye ya mbere ku rubuga rwe rwa TikTok. Ngo yari afite isoni, ariko ngo ntibyamubujije gukomeza. Kuva icyo gihe yakomeje gukora amavideo cyangwa challenges z'indirimbo, anakora video n'abandi bari bahuje impano yo kubyina. Nanone tariki 7 y'ukwa 12 mu mwaka wa 2022, yaje gutumirwa n'itsinda rya content creators aho bakora amashusho n'ibindi bijyanye n'imyidagaduro, bitewe n'uko babonaga ko ashobora kugira icyo yakongera ku itsinda ryabo. Barahuye bakora akavideo bari kumwe. Aho niho yaje guhurira n'umusore witwa Klausi, nawe wari usanzwe ari umubyinnyi kuri TikTok ariko ataramenyekana cyane. Amazina ye nyakuri ni Jeremia Mululi. Uyu musore akibona Nasieku yamusabye ko bakorana aka video babyina bombi. Nasieku ntiyamuhakaniye kuko n'ubundi yakundaga kubyina. Baragakoze, gusa Klausi cyangwa Jeremia Mululi niwe wabanje kugashyira ku mbuga nkoranyambaga ziwe, kaje gukundwa cyane. Iyo video yarakunzwe cyane ku buryo na Klausi byamutangaje. Video ya kabiri bakoranye yarebwe n'abasaga miliyoni imwe mu minsi itatu gusa. Aho Klausi avuga ko kuri we byamusabaga nk'ukwezi kose kugira ngo iyo video ibe yarebwa n'akayabo k'abantu bangana gutyo. Gusa ngo guhura Nasieku byabaye umugisha kuri we bitewe n'izo video zonyine bakoraga, ariko abantu bakazikunda. Bakiyikorana benshi barabakunze cyane, comments ziba nyinshi cyane. Benshi ngo wow, murasa neza, ndabakunda mwembi, murakundana, mubikora neza. Bitewe n'uko video zose bakoranaga babaga bishimye kandi ubona ko bibarimo, benshi batangiye kwibaza niba Klausi na Nasieku bakundana, bakohereza ubutumwa bababaza niba bakundana. Are you guys dating? Ese murakundana? Icyo nicyo kibazo bakundaga kubabaza. Na n'ubu iyo bakoranye video, icyo kibazo nicyo bakunda kubaza, ese murakundana? Bitewe n'ukuntu bagiye bamamara ahantu hatandukanye, umuntu urebye video yabo akumva arabakunze, ndetse benshi batangira no kuzibika mu matelefone yabo, uyibonye akayisavinga kuko yabonaga ari nka couple cyangwa ari abantu bakundana, ndetse n'abandi babona ko ari abana beza kandi batanga ibyishimo kuri benshi. Nibwo baje gutumirwa kuri Nicolas Kioka TV muri Kenya, aho babajijwe ibibazo bitandukanye, harimo n'icyo abantu babaje cyane ngo ese Nasieku na Klausi barakundana.
Mu gusubiza kwabo basubije bavuga ko badakundana ngo gusa bafitanye ubushuti bukomeye. Gusa umunyamakuru wabo bazaga nawe byaramutangaje kumva ko badakundana. Nawe ati ese koko nabwo mukundana? Urukundo mufitanye ruratangaje n'ukuri ku buryo natwe tubakurikira tuzi ko mukundana cyangwa nuko mwanze kubivugira imbere ya kamera. Nta kibazo mwatubwiza ukuri kuko twebwe tuzi ko mukundana. Gusa bakomeje bavuga ko ari inshuti zisanzwe ngo gusa iyo bageze gukorana video ngo icyo gihe bahita bahinduka abasheri. Ariko mu buzima busanzwe ni inshuti kandi ni inshuti za hafi. Nasieku na Klausi baje gufungura The Alpha House aho bakorera bakanatunganyiriza amashusho yabo n'ubundi bakora amavideo ndetse na challenges zitandukanye. The Alpha House ubu ikaba yaragutse aho batumira ababyinnyi bagenzi babo bagakorana amavideo babyina ubundi bakayashyira ku mbuga nkoranyambaga zabo zitandukanye. Abageze muri iri tsinda rya The Alpha House nabo bishimira kuba bakorana nabo. Kuzamuka kwa wabo ngo kwatewe n'aba bantu babiri Klausi ndetse na Nasieku. Mu mavideo atandukanye hakunze kuba harimo aba bakurikira: Kaeto Ola, Tonio Kanta ndetse n'ubundi na Klausi ndetse na Nasieku. Ngayo nguko ubuzima bwa Nasieku bwatumye aba umustari binyuze gusa mu kubyina. Sibyo gusa kukuretse no kubyina, Nasieku ashimisha abantu benshi cyane, atanga ibyishimo kuri benshi wabonye video ye. Abari umukobwa ubyina seka ubona ko abyishimiye. Ndetse na bagenzi be bo muri The Alpha House n'inshuti ye magara Klaus. Ufite gishobora kubera nk'urufunguzo rwatuma wigarura imitima y'abantu wifashije imbuga nkoranyambaga zitandukanye. Mu by'ukuri Nasieku ntabwo yari azi ko yagera aho ageze ubu, gusa ntiyacitse intege we na mugenzi we batangiranye urugendo Klaus. Ubu bakaba ari abastari bakomeye mu gihugu cya Kenya ndetse no hanze yacyo. Ngo usibye kuba ari n'ababyinnyi ngo baramenyekanye, ngo iyi mpano bafite irabatunze. Banashimira abakunzi babo babakurikira umunsi ku munsi, ngo dore ko ari nabo batera imbaraga. Nawe ushobora kugera kuri byinshi kandi kure mu buryo utatekerezaga. Nasieku nuko yatangiye akoresha imbuga nkoranyambaga ya TikTok, ariko ubu ikaba imugejeje ahantu hakomeye. Nawe rero uri umunyamahirwe, ushobora gukoresha icyo ufite kikagugeza kuri. Kora sub, share, like, comment kugira ngo ukomeze kubona byinshi wari ufitiye amatsiko. Iyo bategura iki kiganiro wanakibagezagaho ndi ntagara Delphine, mbifurije guhamuka ronka.